ndabyibuka umunsi umwe yanyohereje amahembe ari ku manywa icyo gihe naje gusura mu Rwanda ayanyohereza ari ku manywa ndabyibuka icyo gihe nari ndi mu isoko ry'Ikabuga niho nari ndi kudodera anyohereje amahembe aza mu Gacurama karaza kampagararaho ku manywa ariko ndabyibuka nijoro turi gusenga Imana yarambwiye ngo nsanzwe ngukorera ibintu byinshi ariko uyu munsi ngiye gukorera igitangaza gikomeye ku buryo buri muntu wese aramenya ko wasenze Imana nawe ibaze mu isoko nari ndi hagati mu batayeri barenga 100 nawe isoko ryaremye Agacurama karaza karahagarara Imana irambwira ngo aya ni ya mahembaje mu isoko umuntu akajya kugakora aho ati wapi hari icyo Imana yagize gute yavuganye nanjye ariko ndashimira Imana kamahembe bayohereje ntagire icyo afata yego bamaze kuyohereza nkeso bakajya bampamagara kuri telefone kugira ngo bumve ko ndi muzima cyangwa nasaze nkuko bari babiteguye naye nabandi ndi muzima bamwe ngo ni Julienne ntindi Julienne niwe muvugana nta wundi muvugana ni Julienne hajya banga ariko je nguri muntu nzi naye nambwira ngo ndi umuntu nkuko nzi yego Julienne karame nguhaye ikaze murakoze cyane amahoro y'Imana abane namwe yego bashimira kubwo mu maye karibu cyangwa se mu maye ikaze kuri Concorde TV show yego no kuri Hinduka official ndabashimiye abakunzi bacu Imana y'amahoro ibaho umugisha hari ikintu najya nibagirwa kuvuga nk'abani wewe wakoze subscribe share na comment wahisemo neza kudukurikira cyane kandi ni ibintu bizakugirira umumaro nanjye bikangirira umumaro hari igihe tujya ducika intege ariko twagerageza kwinjiraho cyangwa se twagerageza kujya kuri ayo macano tukongera tukagira ibyiringiro cyangwa se tukongera tugakomera hanyuma nawe utarakora subscribe share na comment nawe no dushigikire dukomeze ko mujyango mugari dukomeze twaguke dukomeze twagura ubwami bw'Imana murakoze cyane nanjye ndabishimiye kandi ndabakunda cyane ahubwo abakunzi ba Julienne mumeze muti tumeze neza mbifurije kugubwa neza ndabavugiye mbifurije kugubwa neza n'ibyanyu byose ndabakunda cyane yego reka uyu munsi nanjye nsenge Mana ndagushimye Mana ngo haye icyubahiro njya nkunda kuvuga ngo nzacika intege uko napfuye kuko mu gihe nkiriho mba ndi umukandida w'ibyiza kubabazwa nababazwa uko ijambo ryarambwiye ngo ntiyazabura intambara kandi ntabwo amahoro azahora ketse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha kandi biracyariho bivuga ngo intambara tuzahura nabyo ndi kugushimira yuko ro tukiriho nge na Julienne turiho turi bazima waturinze tugeze ku isaha ya 6:00 turi gukora iki kiganiro turi bazima watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu nuhabwa icyubahiro amen sinabura kugusaba imbabazi uko turi abanyabyaha tugucumuraho umunota kundi ariko ijambo ryawe rikampumuriza yuko imbabazi zawe ziruta ibyaha byacu bivuga ngo ntago wababarira abantu bari mu Rwanda nugera muri Amerika ngo zashize abo ngo ubure kubababarira ahubwo imbabazi zawe ziruta ibyaha byacu niyo mpamvu duhora ducumura ariko amaraso yawe akatweza ndi kugusaba ngo uze kubana natwe muri iki kiganiro twe turi twenyine twakwivugira ibyacu bitanahumuriza abantu ariko mu gihe umanutse ukaba hagati yacu niyo mpamvu uduha ibyo kubwira abantu kandi bizabahumuriza kuko niyo ntego yacu haleluya bana natwe mu izina rya Yesu ndambaje urakoze amen amen Imana ishimwe amen Julienne karame haryo atangiye guhanura ryari mpamvu mvuze ngo harya nuko wigeze ubimbwira bitewe no kugera mu zabukuru nkaba narabyibagiye aka kanya urashaje nugeraho ngeze shaho za Yes nakubwiye ko nakubwira ngo narabivukanye nakubwira ngo iki je narakubwiye ngo agakiza narakonze yego navutse nsanganyijijwe namenye ubwenge muri make nsanganyijijwe yego nakuva rero natangiye guhanura mfite imyaka 7 imyaka 7 Uzuko ku myaka 7 ku myaka 7 icyagiye ubutangiye kurota inzozi yego wajya kuzibwira umuntu akazigusobanurira hanyuma nabana kuroteye nk'ikintu ntabwo hashiraga nk'iminsi 2 cyangwa 3 utakibonye yego kenshi nanabirota nkaza kubikubwira bigahita biba no bamwe akabati none Mana ubu none urandotera ibiki bamwe bakambwira tuye bonse notera ibyiza yego
nyine biza muri ubwo buryo. Mu myaka 10-13 nibwo nabaye umuyobozi w'abana muri Ecole de Dimanche. Yego. Nabwo bikomeza gutyo noneho nkajya nuzura umwuka. Abana bakavuga ati yewe ati Manza Julienne yasaze. Kuko bo ntago bari babizi. Nibwo bwa mbere bari banabibona. Yego. Noneho bamwe bakaba se Imana iravuga ikavugira no mu bana. Urumva nari ndi muto cyane. Yego. Ariko ndashimira Imana yanoranyije ndi umwana muto cyane kugeza n'uyu munsi. Nari ndi muri iyo myaka. Ariko ndashimira Imana ko kuva icyo gihe yankoresheje ibyo butwari kandi kugeza n'uyu munsi iracyana bikora. Wambaza ngo ibyo butwari yagukoresheje yego naho wabimenye. Nakubwira ngo uko nakuroteraga inzozi nkaza nkazikubwira iminsi myinshi yabaga ni 3 zigasohora cyangwa ngo bapfaga kubuzize gute ubyizeye. Ariko iyo utabyizeye ubwo nyine niyo wakora icyo utabyizeye byaca hise. Noneho muri uko guhanura nahanuraga ibintu hari n'ava ngo byazaga bifite n'ibimenyetso. Ntabwo byatindaga. Hahandi hari n'umurwayi yabaga arwaye ubwo nyine. Muri iyi minsi navanga afite umuhamagaro wo kujya kurwaza abantu ku bitaro. Umva. Tuvuganye inshuro zirenze 2 umbwira ko kugenda ari kumamagara umuntu. Ariko ni mu gihe nose umva Julienne sibyo. Iyo umuntu arwaye abakeneye umuntu uragira ute uramusengera. None nge ndabandwaye ngira amego tube tuziranye mbure kukubwira ngo hahandi abaganga bibananiye nundi wita ukubita yisengesho. Noneho umugisha kurwazwa nawe. Nukuvuga ati ngiye ndi kumva ari runaka uranjyana ku bitaro. Noneho mu gitondo kubera naraye ku bitaro hari umwana urwaye. Nawe ni inshuti yanjye bisanzwe. Noneho mbeka afite n'umuryango afite n'abavyeyi bose. Ati nta wundi tubonye wamujyana usibye wowe. Cyane. Noneho mu gitondo natunguwe no kubona ari umukecuru twe turi kumwe urwaye asima. Nagiye kumva numva saa 9 batsi mu byutse wa mukobwa byuka nsengere ndumva ngiye gupfa. Ati subu koko atekereje gute kari nge yabona wamusengera muri bano bantu bose. Ariko ndashimira Imana uko biri kose ko ari Imana yakoze. Yambwiye ko ni muri iki gitondo ndi kubivuga ari kumanywa ari n'abazagikurikirana twari turi kumwe. Yego. Amaze imyaka 3 arara ataryamye kubera asima. Uko yihengetse aryamye umwuka uhita mu cyakananirwa guhumeka. Niko yambwiye. Kuko ejo nahamusanze n'ubundi kuva nahageze ku bitaro nago nigeze mbona aryamye. Ndamaza afite ikihe kibazo. Yambwira ati sinshobora kuryama. Basi se wakwegamiye igikuta cy'inzu. Ati niyo nihengetse gakeya umwuka urafunga. Ndabwira ni ngatuza dusenge. Ariko ndashimira Imana ko tukimara gusenga yamuhaye guhumeka neza atamanje yipomba ngo wenda ngabone umwuka guhumeka. Ndashimira Imana ko yihengetse bigakunda agasinzira gatotsi bigakunda. Ni nacyo cyatumye isengesho twasenze ryo ku mugoroba. Yego. Isengesho twasenze ryo ku mugoroba byamuhaye gusinzira. Nimba atekereje ati uyu muntu wansengeye rimwe nkaba ngize ibitotsi kamubyutse na saa 10 isanga saa 9 yongera asengera agiye kumva numva bari kumbyutsa. Ndavana ngaho twongere dusenge. Ariko ndashimira Imana ko ari cyo yakoze. Ibyo umuntu Imana yavuga ni byinshi gusa ndashimira Imana ko ari cyo yakoze. Nahageze nanone masanga hari akana kari karembye cyane karimo seromo nuko kari gufatwa n'abadayimoni kagashiguka ukagira ngo nabantu bari kukiruko kanini gatoya. Wakabaza ngo uri kureba cyangwa bati mfata ukanamufata namenye ko wanamufasha. Ariko ndashimira Imana ko twasenze Imana ikamuha gutuza ikamuha gusinzira. Mbese mama we nibwo yambwiye ati yari amaze icyumweru cyose adasinzira abaye mu rubu buzima. Ari umwana ufite imyaka 6-7 akabona ngo abantu bari kumwirukaho benshi ariko tukimara gusenga. Ndashimira Imana ko yamuhaye ibitotsi. Rero muri iyi minsi mfite umuhamagaro wo kujya kurwaza abantu ku bitaro. Hari abantu benshi bajya bamamagara ndi ku bitaro suka ari njye uburwayi. Yego. N'abantu benshi babanyikundiye nanjye nabikundiye. Niko biba bimeze. Nanjye ndwara gato. Nago nawe nakurwaza uri umugabo. Hagira umuntu tuziranye igitsina gore. Nago nakurwaza uri umugabo ahubwo nakurwaza mu isengesho. Yego ariko ntacyo hagira umuntu tuziranye ujya mu bitaro w'igitsina gore. Nzaguhamagara uzamamagara. Nose Julienne iyo ugereranije kwiyo myaka y'ubutoya 7 utangiye guhanura 10 n'ingahe n'ubu ngubu ufite igera muri
n'ubiye ufite sibyo iyo ubigereranyije ubona aho Imana igukoresha iby'ubutwari cyane n'iryari. Njyewe rero ntabwo nakubwira ngo naha kuko mu buzima bwanjye mbayemo ntabwo nigeze ncika intege mu guhanura. Yego. Kandi nayo ntiyacecetse kumvugira. Na n'ubu biracyakora. Ntagira amara nk'amezi 3 Juliet. Iramara nk'amezi 3 yakujyanye sini. Birashoboka ko bizera ariko muri icyo gihe ni mu gihe narindi Uganda. Kuko hari igihe umuntu yinjira mu buzima yabura n'umuhumuriza no iriya na san no mu gihe cyo naringereye nta n'insengero zari zihari. Icyaro narindi yego. No gusenga kwari ugusenga wihishe wagira umwaka ukabuturanye na bano bitango nabarozi. Ye yarambwiraga ati ngewe niyo usenze rimwe gusa ndashya guhera ku mano yanjye kugera ku musatsi wanjye. Rambwiye ati kugira ujye untwika buri munsi nanjye ndakwicupfa. No numva ngize ubwoba bw'umubiri ariko Imana ikambwira ngo nzabana nawe kambwira ngo nzakurinda kandi nari mbatuyemo hagati. Twari duturanye nabo ari abantu batuzengurutse atari handi wavugira Imana ariko ukayivugira Imana mu buriri uryamye bucece nabwo bikanga bikamugeraho. None Imana yabanumaho nakwibuka ahantu ndi rimwe na rimwe ngaceceka kambwira ati genda ngaceceka none uwo mbibwiye igahita bikora delegate bati baravango bararoga ati none baturanye n'umuntu utera umwako ati umuntu yakubwira nisa ati umuntu uraguha n'itari kandi bigakunda yego ati cyonzi none arabyuka ari mu gitondo ndamwibuka umurozi uwo muntu yari yitwa Bamweyane none nkabona n'abanyarwanda bari kujya kuragusayo ariko anje akambwira ati uko biri kose iyo uri gusenga n'Imana zanjye ntizikora atuzi ko niyo turebanye mu maso gusa nkuko turi kureba ati ngira ikibazo gikomeye nkumva amaso yanjye agiye kuvamo none ubwo ntago nari nemerewe gukandagira ku irembo rye sinari nemerewe guhura nawe ngo musuhuze ntiwari wemerewe no kunyura iwe mu rugo ku irembo rye ngo uvuge ngo mu izina rya Yesu ko bagukoze ibintu bikomeye. Rero ubwo yambonaga byabaga nawe urumva n'urugamba hari Imana ebyiri zabana se bigakunda biragoye. Nje yampagana iminsi nanjye nkamuha iminsi nibwo umpaye iminsi ntacyo nzaba kandi nzarama ati mwizi atumva ati ntago uzasubira mu Rwanda urumuntu muzima nese ubu niko mbana ntari muzima uri muzima kandi yashize imyaka myinshi uvuye kandi yashize imyaka ni atari 6 ushobora kuba ari 7 yego tinaga iwanyu bazongera kukubona ndibuka igihe kimwe yambwiye ati ubu Buganda utari wareka Imana zawe uzabusariramo niwanyu ntibazamenya adresi yahuba nta n'umuntu w'umunyarwanda uzongera kukubona ndaye nabwiye nanjye nshingiye kuko Imana inkunda kandi inkoresha iby'ubutwari kangirira icyizere u Rwanda nzarusubiramo ndi muzima. Ndashimira Imana ko nagarutse mu Rwanda ndamahoro kandi muri ibyo byose yakoraga byo kundoga ngo mfiye birashoboka ko ibindi yaba yaranabikoze no bimbaze ariko icyo mfa nuko ndi muzima cyane natashye ndi muzima nta nenge nimwe namukuyeho kubera yandoze. Saizi hamwe no kwakunda ajya kuri YouTube yabona juna akavati uyu nguyu nawe afite Imana imurimo. Hari kuntu umuntu akuroga cyane dageze yarambaza ngo ari kubundi wavuye kwingo no kwihagiza niko bavuga ngo wavuye kwihagiza cyangwa iwanyu naho muri abarozi naye yarambwira ntuburozi dufite butandukanye n'ubwo ufite kubera isi hari igihe umuntu akuroga kenshi agakoresha ubutekeresiye bwinshi agakoresha ubumazi bwinshi ariko bigasanga Imana yaragutonyangirije igitonyanga cy'amaraso yayo kavangwa nuca mu mazi ntazagutembana nuca no mu muriro ntabwo usawashye nzaba ndi kumwe nawe uko niko Julienne nanjye nari imeze. Bigeze igihe umuntu araza arambaza ngo ari kuri muntu ki uri muntu ki bakorera ibintu runaka bikozwe gucya uri muntu ki boherereza amahembe mu gitondo no ku mugoroba ariko ntagire icyagutwara. Ndabyibuka umunsi umwe yanyohereje amahembe ari ku manywa icyo gihe naje gusura mu Rwanda ayanyohereza ari ku manywa ndabyibuka icyo gihe nari ndi mu isoko ry'Ikabuga niho nari ndi kudodera anyohereje amahembe aza mu Gacurama karaza kamagararaho kumanywa ariko ndabyibuka nijoro turi gusenga Imana yarambwiye ngo nsanzwe ngukorera ibintu byinshi ariko uyu munsi ngiye gukorera igitangaza gikomeye ku buryo buri muntu wese aramenya ko wasenze Imana. Nawe ibaze mu isoko
nari ndi hagati mu batayeri barenga 100 nawe isoko ryaremye agacurama karaza karahagarara Imana irambwira ngo aya ni yamahembaje mu isoko umuntu akajya kugakora aho ati wapi hari icyo Imana yagize gute yavuganye nanjye ariko ndashimira Imana kamahembe bayohereje ntagire icyo afata yego bamaze kuyohereza nk'ejo bakajya bampamagara kuri telefone kugira ngo bumve ko ndi muzima cyangwa nasaze nkuko bari babiteguye naye nabandi ndi muzima bamwe ngo ni Julienne ntindi Julienne niwe muvugana nta wundi muvugana ni Julienne hajya banga ariko je nguri muntu nzi naye nambwira ngo ndi umuntu nkuko nzi yego hatabaye Imana ngo wizere unakomere mba narasaze nk'abandi kuko urumva ubwo bamuzaniraga abantu wenda ngo ndogera runaka ngasare ngo nanjye yandoze gucya ngo koriko narababonaga benshi nanjye bahagera nkagenda ngacana umuriro mu nzu ngasenga abana Imana ushobora byose abadayimoni bose ndabatwitse mu izina rya Yesu yego none ngo bajyaga kuvugisha izo mana zabo ngo zajya kuvuga zikaba ngo hari umuntu ndi kuduca amaguru n'amaboko uwo muntu agatuma adakora ibyo agatuma tudakora ibyo twagombaga gukora kandi ngo ubwo ni Julienne yego hari saa yagiraga bakagenda ngo bagiye gucuranga ngo abandi ngo bagiye kubyina ngo abandi ngo bagiye gutanga amashimwe nanjye nkavana Imana ushobora byose ibi bintu mbitesheje agaciro mu izina rya Yesu none harampiga ninkubwira ngo kumiga wumve ko byari ibintu bikomeye wumve ko yatanze n'amafaranga arenze kubwo yakoresheje ariko Imana ikampisha uyu munsi rero ndi mu Rwanda ndi muzima Imana ishimwe ubu ngubu ndi muzima hahandi bamwe bariyo bankurikira bati Imana usenga Imana usenga Imana uvuga urayizi yego ati Imana yakurinze ikagukura mu gihugu cya Uganda utagipfiriyemo Imana yakurinze ntusare aya mahembe akagusiga nta nundi munsi uzapfa nuko uzi ijambo nabasubije nabwiye ngo nzapfa Imana ariyo yavuze yego niba Imana yaravuze ngo nzarama nanjye nabwira ni kandi Imana yansezeranije ibintu byinshi sinshobora gupfa Imana itarankora ibyo yansezeranije yego umve ko bamwe nta nubwo benshi bayanimera ko Julienne mari ariko Julienne kubera bo barozi kubera barozi none reka bamenye ahantu nari bamenyaga ko usenga byonyine cyoko zubu ngo wenda bamwe bari kugenda bakira agakiza abandi bakamenya Imana ariko wumve ngo hari imbaraga zikomeye hahandi wabaga uri kugenda ugahera n'umudayimoni agenda mu nzira gucya rayivu mu nzira agenda ukabona ari umuntu wapfuye ariko ukumva ari kuvuga nawe ukamubona cyane ukamubona rayivu noneho benshi bakundaga gutwara abantu basinze umuntu akamukora nka hano wende muri Burera mu gitondo bwajya guca kandi yabaga ari shamba gusa akisanga yageze i Kigali n'amaguru agasanga afite ibikomere akisanga ari mu kirere atazi kandi ari abadayimoni bamutwaye bamusuhuza gusa akagenda bakurikiye ariko ndashimira Imana ko ntigeze ntwarwa nabona umunsi n'umwe ndashimira Imana ko batigeze bananganiriza n'umunsi n'umwe ngo bavuga ati byibuze Julienne turamutwaye tumukuye muri santimetero tumugeje muri indi santimetero ndashimira Imana ko yanshizeho uburenzi nuko yarakurinze pe Imana yarandinze bikomeye hani nagendanaga hari ababyeyi bamwe rimwe na rimwe twakundaga kugendana bamwe bugaca mu gitondo ati bwabundi twagendanye ati nagushatse ndakubura ntise none ukanamuhamagara ati runaka ugiye agahita akubwira terega nkurikiye uyu mugabo waheze none turi kugenda nukabona arakwiyatsa ugiye he hati nkurikiye ugahita umenya ko ari abadayimoni bamutwaye kandi wowe nta bantu uri kubona kandi we ari kubabona none wajya kubona ukabona ari kurira imisozi ukabona ari kurira ibiti ukabona ari kugenda mu mahwa kandi ntagire ibikomere agira ariko ndashimira Imana ko njyewe yampagazeho nukuri Imana yampagazeho babinyoreza ntagire icyo bintwara abandi bikabatwara mbareba ariko nge nta cyampangaye n'umunsi n'umwe nagari imbaraga za Julienne rero ni imbaraga z'Imana zampagazeho ndagira ngo nkubwire ngo nawe niyo watsa ni mu bikomeye bimeze gute ugahura n'intambara zikomeye nimba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe izagikora hari icyo rero Imana nanjye yari indindirije suko navugaga Imana ariko Imana yari yaransezeranije ibintu byinshi yambwira ngo hari abantu benshi bazabohoka kubera wowe hari abandi bazakomera kubera wowe ndashimira Imana ko yabikoze Imana ishimwe ndashimira Imana ko yabikoze ikarwana intambara atari uko ari amafaranga irwana intambara atari uko nize irwana intambara atari uko ndi umuntu uruta abandi ahubwo yarwaniriye icyo yavuze n'ico yasize muri njye nukuri
bivuze iki? Bishatse kuvuga ngo niyo bari aho ngaho ntungurwa n'ukuntu bamagara ati jure mbabarira unsengere. Mbabarira ugire gute? Unsengere. Rero nibyo umuntu yavuga bari byinshi, ibyo Imana yakoze ni byinshi cyane cyane bikomeye. Imana yumve ko nishimye ku byo yakoze. Amen. Sino mu Buganda gusa biba no mu Rwanda biraha. Ndabyibuka ko hari umuntu wigeze kuntumira nambwira ngo ngiye kumusura musengere. Ndangije ndagenda kumbi yateguye kundoga. Hano mu Rwanda? Mu Rwanda. Mu Rwanda. Ari umubyeyi. Ntabwo ushobora kubyumva. Noneho turasenga Imana imuvugaho byinshi arangije ajya kunyakira. Imana irambwira ngo ibyo biryo byitondere. Yabigejeje ku meza. Arambwira ngo ibyo biryo ntubirye biraroze. Yego. Rangigeraza ngo Julienne mukozi w'Imana kutarya bimeze bite wananiwe bakuzanira icyayi. Naye arambwira nti Imana irambwiye ngo mbirye wabiriye. Imana irambwiye ngo njye wamanjije wazya. Arambwira toyati njyewe nariye ibi ni iby'umushitsi ahubwo bakuzanire n'amazi. Naye arambwira ariko urabizi ntidufite Imana ireba. Uko mbikubwira niko namubwiye. Nabwiye nti ibyo ntabwo mbirya biraroze. Ngo yanga ariko ngo ibyo ngo mwabikuye henga abantu ngo basenga ngo ibyo ngibyo ntibibiryo biraroze. Hatoya ntabwo bishoboka biroze gute? Ati kandi ubu wajya kukurega bagufunga. Ni ngaho nimba bitaroze nawe biryo. Yego. Ntabwo ushobora kubyumva. Rero si Uganda gusa biba. No mu Rwanda nta nubwo ari nakure ni hano i Kigali Kacyiru. Mu mujyi hagati. Ni Kacyiru naho ngaho. Nimba bitaroze nawe gira gute? Nawe biryo. Kandi twasenze Imana imuvugaho ariko Imana iramubwira ngo imikino uri gukina nutayireka iminsi yo kurama kwawe ni miki. Agira ngo hari sinzi ukuntu yabitekereje. Kumbi buriya yarazi ngo Julienne aramurangije. Ati wowe ntago nshobora kubirya ibyo ni wowe twabiteguriye ibyo ni iby'abashitsi. Nta kibazo dusangire. Arabyanga. Ndagira ngo ni rero nimba utabiriye nanjye ndi mubi ahubwo ndagiye. Ahubwo ndagize gute? Ndataje. Avuga ati se none uravana nta tike bikini. Ndabwira nti wapi ni nta tike nshaka ndagenda n'amaguru. Imana yarambwiye ngo ibyo nubije kandi n'amafaranga ntugire gute? Ntuyafate. Wowe sengera urugendo usengera n'abasigaye utaye. Ibyo narabiretse amafaranga ndayareka. Rero si Uganda gusa baroga. Nukuvuga ngo ahantu hose no mu gihugu cy'u Rwanda bararoga ahubwo nta nahantu Imana itagira gute itakurindira. Yego. Nahantu nahamwe Imana itakurindira ntahantu nahamwe Imana itaguhisha. Uganda batuyemo hose yahaguhisha. No mu Rwanda tubaturamo tugasengana nabo tugasangira nabo. Ariko Imana ikagira gute ikahaturindira. Wabifata nk'ibintu byoroshe. Ntabwo mwari muziranye yaraguhamagaye. Jewe ntabwo yaranzi ndayivu. Nanjye sinari muzi rayivu. Nose hari abari bamuteranyije uganga zakurobye. Nago ngewe nari kubimenya kuko ibyo sinashatse no kubimenya. Icyo mfa nuko Imana yandinze. Ngiye yamamagaye kumusengera ndagenda ndasenga nkuko yabinsa. Yego. Kandi nukuri ko Imana yo mwijuru natike na mwatsi. Nateze itike yanjye ngeze yimangirirwa amahirwe Imana impa makuru. Yego. Ntago nyeneye ngo ujye muri urugo ibiryo ntibabwiye n'amafaranga ngo yakire. Cyari kikurangira. Urumva byari ibintu bikomeye bishatse kuvuga ikirere. Muri iyi minsi dukeneye imbaraga zidasanzwe kugira ngo Imana idukore ku maso bundi buje. Kubera ko abashaka kuduhumisha ni benshi. Yego. Abashatse kutwangiriza ni benshi. Ndabyibuka n'ubundi hari umuntu wampamagaye ari umumama ari mu gihugu cyo hanze nashatse kuvuga. Yego. Arambwira ngo nshaka ko nsengera. Kumbi nawe ni umupfumu cyangwa se ni umurozi. Nanjye nabwira ngo tugiye kwe. Sinjya nkora ikosa ryo kugusengera tutihana. Nabwira ngo tugiye kwihana. Arihana. Imana ibiramungabije. Iramubwira ngo mubwire ngo uzageza ryari uburozi bwawe abantu benshi umaze kwangiriza. Uratinyuka urabimubwira. Nagombaga kubimubwira kuko niwe wari unyihamagariye kandi yaransabye kumusengera. Sinshobora kukubwira amasezerano atazasohora. Ahubwo niba ushaka gusohorezwa amasezerano cyangwa ngo Imana ikuvuge ugira icyo uhomba nawe Imana igira ikigo. Nimba ari
ubusambanyi bureke Imana iguha agakiza, nimba ari uburozi bureke Imana iguha amahoro, nimba ari ubusinzi gira icyo witandukanya nawe Imana iguha umwuka we. Ndagiye nabwira ngo Imana irambwiye ngo uburozi ubumaranye igihe kirekire, ndetse ufite n'isabi wawe mu rugo. Arambwira ngo isabu ni iki? Imana irambwira ngo mubaze ngo nta nzogera ufite wawe mu rugo. Reka nkubwire, hari ibintu Imana yagiye imbwira kuri uwo muntu. Nakwireba imbaraga mfite, nakwireba ibiro mfite nk'abati wa Mana none bararabanyishe undenge. Yego. Ntabwo ushobora kubyumva, ariko Imana ninkubwira ngo yaramungabije ubyumve nk'ukuri. Ndagiye nabwira ati ibintu ibi bisubira aha n'aha, none se iwawe ntihaherutse umuntu uyu n'uyu ukamukorera ibi n'ibi? Ati yego. Hanyuma arambwira ngo ibyo se ninde ubikubwiye ko nkubwiye ngo unsengere umbwira hejo hazaza hanjye? Ibyo ngibyo ndabikubwiye. Yabwira ngo kugira ngo nkubwira hejo hazaza hawe nukugira ibyo witandukanya nabyo. Yego. Kirazira kumbwira ngo nkubwira hejo hazaza hawe uri mu rozi runaka, ufashe uburozi mu ntoki zawe, uyu munsi uri kugambirira kuroga runaka. Mbwira ngo dusenge Imana, hanyuma ni wihana dusenge Imana ikuvugeho. Imana uwo mubyeyi yamumbwiyeho byinshi cyane bikomeye. Irambwira ngo mubwire ngo nutagarukiraho ndaje mbonane nawe, kuko ari wowe unyishakira. Irambwira ngo mubwire ngo ni wowe unyihamagara, ari ukuntu tujya twihamagarira Imana. Ndaje nkwitabe. Byaramubabaje, arambwira ngo iyo nza kumenya kuri umuntu uteye gutya ntabwo mba naguhamagaye. Arambwira ngo ariko ubundi uri mu ntoki ukozwe muki, irindi zina ryawe se ni irihe? Arambwira nta mazina yanjye nayo wumvise. Arambwira ngo nta kuntu wakwemera nkakwishyurira tike ukazaza ukansura. Naye arambwira ni tike wari kuzandihira nawe yakuzanika kugeza aho. Yego. Nawe zaza unsura kabisa. Kandi nge ndagukunda, ni karibu gusura Julienne. Nuzi ukuntu mfite groupe nziza, ni mfite groupe ikunda abantu kandi kirenze kucyo nanjye nkunda abantu. Nahubwo iyo tike nta kuntu nawe wayakuzana ngo uzurebe no mu Rwanda urebe umukobwa wawe, ariko Imana nge utanga ubwenge. Rero muri make wavuga ni byinshi cyane navuga. Imana yandindiye ahantu henshi cyane hakomeye. Usikino yarambwiye ngo none se ngukora iki? Ambwira ati nta kintu nkora. None wateguye umushinga wa miliyoni 2 ko ndi buziguye. Imana irambwira ngo aya mafaranga ntayo ari kugusheshenga kabisa. Naye nabwira nta mafaranga nayateguye, ni business ndayiteguye. Ati se wafata indangamuntu yawe ukayima? Niko nta ndangamuntu ngira. Indangamuntu yanjye narayitaye sindabona igisimbura indangamuntu. Se nta kuntu wayashyira kuri telefone? Ngati wapi? Kati nshaka indangamuntu yawe. Ariko Imana izi ubwenge. Ndagira ngo nkubwize ukuri, nkimara kumubwiza ukuri nkuko Imana yabimbwiye, ntago yongeye kumpamagara n'amafaranga nayo yampaye. Rero twahuye n'ibitwica byinshi, twahuye n'ibidusaza byinshi, ariko ntibyadusajisha. Twahuye n'ibyo kutwangiriza byinshi, ariko ukuboko kw'Imana kukadutinda. Ntago ari ngeje ndi Julienne ndi kwibwira, wowe ubwawe wahuye n'ibyo nawe ndi kukubwira. Birashoboka ko nawe wahuye n'abo bantu, birashoboka ko baroze bakanarogesha, ariko Imana niba igihe cyawe kitaragera ntacyo uzaba. Nukuri. Nge nahuye na byora yivu, mbirebara yevu ntabyumvanye n'abandi, amahemba zari kumanywa, inkubi zari kumanywa irakubita umuriro amashanyarazi garaka mu rugo, ngo bashaka Julienne. Wamukura he? Wamukura he Imana itamutanze? Ntaho. Inkuba yarakubise ari kumanywa saa 8. Wigeze ubona inkuba ikubita saa 8? Nizuba riko. Amatara araka mu rugo, mbese byose bitabikora siriwe. Ariko ndashimira Imana ko nta kintu na kimwe yangirije mu rugo. Amen. Nta muntu warwaye, nta muntu wapfuye, Imana yarahabaye. Ariko uwo munsi ndi gusenga iyo nkuba yaje, barambwiye ngo ngiye gukora ikintu gikomeye muri karitsiye mutuyemo, kandi umuntu ubikoze uzamurebesha amaso yawe ndetse nawe azivuga. Uwo munsi bikimara kuba yavuze ngo nibwo namenya ko kwa runaka bafite Imana nyakuri. Yego. Ndashimira Imana rako igikora ibintu ikatuvuganira aho tutakwivuganira, aho bari bazi ko dupfiriye Imana akaba ari hidukiriza. Nukuri. Nago byumvise. Ndabyumva. Aho bari bazi ko birangiye, ni Imana yongera igatangiriza ubuzima ikakugira icyo ugomba kuba. Yego.
hari ukuntu Imana ijya ikora ikintu igatungura abantu. Abari bazi ko upfuye ugahura na buri kugenda, abari bazi ko iri joro bakuroze uraca utari guhumeka, ugatanga kubyuka ukabwira ati mwaramutse, tavatu uyu nawe ni umurozi. Ariko turashimira Imana itwimana rata. Nawe haraho Imana yakwimanye, nawe haraho bari wandikiwe gupfa uyu munsi, Imana irahagusimbutse. Hari abari bakoherereza inkuba runaka ariko yaraje iragusimba. Hari abari bateguye ko uyu mwaka utazawurangiza, Imana iguha kuwurangiza. Hari abari bazi ko cyamunara zaje ku buzima bwawe cyangwa se utazongera kugira agaciro, ariko ndagira ngo nkubwire ngo aho twaburiye agaciro niho Imana iduhera agaciro. Haleluya. Aho twaburiye ijambo niho Imana iduhera ijambo. Ngeje muri nabwira Imana ikintu gikomeye, ndibwira ngo ni kuko Julienne wansezeranije amasezerano menshi kandi akomeye, uvugana nanjye kuzanjyana ahantu henshi hatandukanye mu bihugu bitandukanye, ndetse n'ibimenyetso urabima. Ikimenyetso cya mbere nagusabye pasiporo urayiba, unyemerera na visa nayo iri mu nzira iri hafi kuboneka, ariko si ibyo nkeneye cyane kuruta ibindi, uzantabariraho nasebeye. Numara kuntabariraho nasebeye niko kuzanjyane no muri ibyo bihugu. Ariko wantabariye iki? Aho nasebeye. Kubera iki? Ntabwo uzasobera muri Burera ngigutabarire muri Kigali batazi uko wabayeho. Izamanze gutabarire muri Burera bamenye ko koko wasenze Imana, hanyuma igujyane gutura Kigali ariko yapfutse abantu iminwa. Rero ni byinshi navuga. Imana yakoze ibintu byinshi ku buzima bwanjye, nawe hari ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Hari aho twari dupfuye, Imana irongera iravuga ngo nitubeho. Imana itubesha. Ndashimira Imana ko yambeshejeho mu bintu byari bikomeye. Nahuye n'inkuba inshuro nyinshi, abandi ukajya mu rusengero bakakurogera mu rusengero kugira ngo ugere imbere y'abantu uri cyuvugira ku gatuti, ariko twahagera Imana ikaduhija. Yego. Ndero ugeze hano imbere ya kamera ukabura icyo uvuga. Ni Julienne suhuza ba kiriri. Twarabibonye kenshi badutumira mu byumba by'amasengesho ugasanga bakuroze, ariko Imana ikakubwira ngo mbabwire ngo nubwo mwandoze ariko ndi Imana. Ntabwo ushobora kubyumva. Ukahagenda ufite amakuru ko banakuroze, ndetse n'uwakuroze ukanamubona. Ariko turashimira Imana ibana natwe, ikaturinda guseba, ikaturinda kugwa imbere y'abarozi bari imbere zacu, ikaturinda kwikubita hasi imbere y'igiterane, ikaduha ikintu cyo kuvuga mu bantu bakuroze, warangiza ukanamuhanurira. Ari imbaraga z'umubiri ntitwabishobora. Yego. Ari imbaraga zanjye Julienne sinabishobora, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Biragoye kugira ngo umuntu akurogere kuri nimbara, nugera kuri nimbara ubona icyo uvuga. Hari abakuroga gusinzira, hari abakuroga kuhagera ukabura icyo uvuga, waba wateguye gusoma muri Matayo ukajya muri Luka ukayoberwa n'igicuri busome. Ariko nashimira Imana itesha agaciro imigambi y'inshakura, ikaduha icyo kuvuga. Imbaraga twari tuvanye mu rugo twagera aho baturogeye, Imana ikazikuba kabiri. Kaba ngo uzavuga abarozi bahari, uzahanura abarozi bahari, uzahanura abakurwanya bahari, Imana ikabikora. Nashimira Imana yabikoze, kandi Imana yumve ko nyishimye. Nshimiye Imana cyane ku munsi wo kwa gatandatu turi gusenga. Uzi ko umuntu yashimye Imana none ndenda naramwibagiwe. Yego. Nabwira ati njye naje gusenga kwa Julienne ndindusha ikomeye. Hahandi ntari nshoboye no kwigurira igisinde cy'umurimo. Noneho ngo Julienne garambwira ngo Imana impaye umurimo, ariko ndashimira Imana ko yampaye imirimo ebyiri. Haleluya. Nahise numva nkomeye, ndavuga nti wa Mana, mpita nibuka ahantu henshi Imana yankijije, mpita nibuka impfu nyinshi Imana yatsimbukije Uganda, mu Rwanda, hehe hose. Ndavuga ni icyatumye untsimbutse izimfu nuko wari uzi ko nirishimwe rizatambuka. Rero si imbaraga zacu, Julienne sinjye wabyihingamo ngo bize, ahubwo ni Imana ishobora byose. Ni Imana ishobora byose, izi nuko yabigenza. Yadukuye kure, ninkubwira ngo yadukuye kure, yadukuye kure. Kumva umuntu yakuroga, mama we ntahari ngo aramenya ngo Julienne yarwaye, papa we ntahari ngo aramenya ngo Julienne ngo bimeze bite, ntazi ni yari bujye kukuvuza. Ko yacu ngiye nakuze tutazi kunywa imiti y'ibinyarwanda, kuzi wacu ari abarokore batazi no kunywa ikintu bita amasaka. Ibyo nabyo nzi wacu kubwira yo ngo yarwaye ngo bamuroze ngo barajya kumenya bamuvuza hehe. Ariko ndashimira Imana yankingiye batarandoga, ikabana nanjye. Hari ibyo yiteguye kunkoresha, hari n'ibyo yiteguye kunkorera muri iyo minsi. Birashoboka ko ari cyo cyatumye Imana igira gute indini. Yego. Julienne, Karame, tugiye gusoza.
tugiye gusoza. Uvuga ngo hari ukuntu umuntu ajya avuga ngo wavuga iby'Imana bwaca bwakira bugacya. Nzanagaruka twongere tuyivuge. Uwayivuga bwakwira bugacya. Yego. Kuko ni byinshi yakoze ku buzima bwacu. Cyane bikomeye. Yego. Ahubwo reka duhinira aha, sibyo? Tuzagaruka n'undi twongere twiganirire, tuvuga imbaraga z'Imana, duhumuriza abantu. Hagiye umuntu aba yihebye akagira ngo byacitse, ariko yagiye kurinda ibyo bico byose bagiye bagutega. Byacitse imbere y'Imana. Yego. Ngereka nkubwiza ukuri gushoboka. Nakubwiye ko natangiye guhanura mfite imyaka 7. Yego. Benshi batangiye kuntega iminsi. Baturi ashobora kuba agiye kugira Imana nk'iya mama we. Ati usibye ko uriya ni umukobwa kandi ikikurikiye kuri icyo ni n'umwana. Uriya we ntago azabirambamo. Uriya ntagutera ubwoba. Ndabyibuka turi mu rusengero. Umuyobozi umwe yavuze ati nubwo ahanura ariko afite ubwana. Nubwo ahanura ariko ni umukobwa azashukwa n'abasore, azashukwa n'abagabo, ntabwo azabigumamo. Ntabwo uyu mwuka azawurambana, ariko ndashimira Imana ko ku myaka 30 yanjye. Yego. Kuyivuga nta bwoba binteye. Ku myaka 30 yanjye Imana igikomeje kuba kuri iki. Bari bazi ko nazagira 20 nkiri umuhanuzi. Bati nubwo mama avuga Imana we bigakunda agahanura bigakunda. Nuko ari umugore kandi yubatse. Ati wavuga Imana uri umukobwa bikemera. Noneho we aracyari n'umwana. Wumva ukuntu baneze iminsi. Bandi bati uyu mwaka ushobora kuba ushize ariko uri yazahura n'ibimurangaza. Uyu mwaka ushobora kuba ushize ariko uyu ugiye kuzana ntuzamusika. Babivuga gutya Imana ikarushaho kuma imbaraga zikomeye zitandukanye n'izo bambonanye. Rero nta byacitse imbere y'Imana. Uko byaba binuka byose, uko byaba bimeze kose, nta byacitse imbere y'iki y'Imana. Urugamba waba urimo pfa kuba Imana yaravuganye nawe. Ntambara zose waba uri kurwana ipfa kuba Imana yaravuganye nawe. Ndibuka ko nize kujya ahantu bita Samatare. Mfite imyaka 13. Uri muto. Ndi muto cyane. Cyane nkasanga y'ingeri nyinshi, ariko Imana ikankoresha. Rero ndashimira Imana yatumye naheranywa n'ibyo bari bateze ko bizambaho, cyangwa se ntagwa aho ngaho bari bazi ko nzagwa kugeza n'uyu munsi ikabikimpagazeho. Imana ikomeze ikurinde. Ahubwo reka tugusaba utange nimero umuntu wifuza ko mwafatanya gusenga azaguhamagare, dutangira nanjye nasenze nawe usenge dusoza. Ajya wewe wasengeye iki dutangira? Ndasenze uganga Imana bane natwe n'iki kiganiro. Ariko yabanye natwe cyane rwose. Yahabaye daye n'umunsi mwiza. Yego. Ubwo nawe ugiye gutanga nimero usenge uganga iki kiganiro kizahembura imitima y'abacyumvise. Kizakiza imitima irwaye. Yego. Kizomora ibikomere bamaranye igihe kirekire. Mbese aho amasezerano bari basa n'abantu bavuye mu byiringiro, Imana yongera itange confidence mu mitima yabo. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, ugira neza bugacya bukira, izina ryawe nirishimwe. Nongeye kugushimira kuko uri Imana idukunda. Ngarutse imbere yawe kuko utagivuga rimwe, ahubwo mu bumana bwawe witwa Imana, izina ryawe rirahambaye, no habwe icyubahiro. Sengeye abana bawe, buri muntu wese afite ibibazo bitandukanye, buri muntu wese afite ibimugoye ndetse n'ibimuruhije, ariko nzi neza ko ushobora byose. Nzi neza yuko uri Karuhura, izina ryawe nirishimwe. Ndabyibuka hari aho wankuye ntari gushobora kwikura. Ndabyibuka hari intambara warwanye ku buzima bwanjye utahana intsinzi, n'uyu munsi ababoko bwawe nubarwanirire. Ndabyibuka wanyigije uburozi inshuro nyinshi. Birashoboka ko hari abadukurikiye bari mu buzima nk'ubwo nabayemo. Ndabyibuka ko wandwanira mu gihugu kitari icyacu, nabo hari abakikirimo, nabo nubarwanirire. Abatari Uganda bari mu bindi bihugu, nabo nubarengere, kubera ko uri Imana y'amahoro. Ndabizi ko ushobora byose. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Aho buri muntu wese ari n'umubera Imana, utanga ingabo zo kumurinda ndetse no kumurengera. Ndabyibuka ko watanze ingabo nyinshi zo kundengera. Ndabyibuka ko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwanjye. N'abadukurikiye utanga ingabo zo kubarinda ndetse no kubarengera, izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Urakoze ko hari ibyo uremye kandi ukomeje, ni mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma nimero ya Julienne ni 0788 24 55 19 7. Nisubiremo 0788 24 55 19 7. Mbifurije kugubwa neza, amahoro y'Imana bane namwe. Ndabakunda cyane.